ruhurura iherereye ahahoze Kadirake ku kiraro cyo kwa Rasta nibwo kuri iki cyumweru ahagana saa mbiri za mu gitondo abakora muri iyi ruhurura baje ku kazi nk'ibisanzwe ariko bahagera bagasangamo ngo umurambo w'umusore uri hagati y'imyaka 25 na 30 urambitsemo bagahita bahamagara polisi nk'uko aba bakoramo hano babitangaje twasanze arambitsemo hariya se turi hariya ahubwo ariko twahegere atabaje inzego za polisi polisi irahagera polisi imaze kuhagera irazira mufatara tumukuyemo none ari umugabo yari umuntu ujya kuba umusore nta myenda yari yambaye yakutse amenyo hano ari kuva amaraso nuwa nimugoroba biragaragara yena ukuntu wabibona nabonye basa nk'abamukuru usanze aryamye mu maso twebwe twamukuyemo tumukuyemo polisi yacu twebwe ni ukuvuga tugera mu kazi saa mbiri naje ngiye kwambara imyenda y'akazi ubwo ngubwo barambwira ati hano mu mazi dukora haguyemo umuntu nje ndambuka njya hari hakurya ndanje nyine ndareba nsanga umuntu aryamyemo hariya yubitse inda ngo ibyo ari byo byose rero abayobozi n'inzego za polisi baje mu kanya na ribu nibwo bamukuyemo twari tuhageze mu masambiri tuhageze dusanga polisi ariko yahageze baratubwira ati nimuhagarare ntabwo mukora hakiri muri ya murambo aba baturage kandi bakomeza bavuga ko muri iyi ruhurura atari ubwa mbere bakuyemo abantu bamaze kwitaba imana bagasaba ubuyobozi kuba bwazajya bucunga neza bukareba ko ari amazi koko abica cyangwa se baba bicwa n'abagizi ba nabi bakaza kubajugunyamo hano ndumva bamaze gukoramo batatu bonye twebwe twaketse yuko ari amazi yamutwaye kuko n'ubushize ku kinamba twakuyemo umumotari ibyo ari byose rero twavuze yuko ari amazi ashobora kuba yamutwaye bamukuyemo mu kanya nka saa tatu n'igice uyu nyakwigendera yaje gukurwamo n'inzego z'umutekano bahita bamujyana mu buruhukiro bw'ibitaro bya Kacyiru ajye gukora ibizami kugira ngo bamenye icyaba cyahitanye nyakwigendera bashobora kuba umurambo bawujyanye Kacyiru Nje ndi Jahami Iradukunda iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali. Mutaye twari korote. Yamuye mu ishuri wani. Aranyandaga. Uyu ni umubyeyi witwa Ingabire Karine utuye mu murenge wa Kinyinya akagari ka Kagugu umudugudu wa Muhororo avuga ko yaje gukurwa mu ishuri n'umuhungu witwa Ishimwe Jean Claude ariko akaza kumutera inda agize imyaka y'amavuko 16 mu gihe amaze kubyara umwana w'umwaka umwe uyu muhungu ngo agahita yongera akamutera indi nda ngo yageza mu mezi agera muri 7 umusore ngo agahita muta kuva icyo gihe ibibazo bitangira kuvuka ngo hakaba hashize imyaka igera mu 8 uyu mudamu atarongera guca umugabo w'iryera ku buryo ngo n'abana kugira ngo bajye kuba bakwivuza ngo ari ingora bahizi ngo amashuri yo bayumva nk'umugani umva uko asobanura ibibazo yaje guhura nabyo we n'ikibazo cy'uko umugabo twabyaranye yaranyuye mu ishuri niga mu mwaka wa 4 primaire tubyarana umwana wa mbere ufite imyaka 16 turabana ansiga mfite inda yo mfite umwana w'umwaka n'inda y'amezi 7 ubwo ngubwo nagiye kumureba ku mudugudu w'iwabo ku kagari k'iwabo ngiye kumurebayo ngo aze nyine ambwire impamvu yagiye umugabo yanga kuza yanze kuza mbibwiye executive wabo akazajya nyine ancisha ku ruhande ubwo ngubwo executive anyandikira convocation ya mbere n'iya kabiri kugeza ku ya gatatu ndangije ndamubwira ni se nimba waramuhamagaje kuki nyine akaba yaranze kwita abana bundi bushobozi mwakoresha kugira ngo mube mwamufata nimba yarananiranye nibwo nanjye rero nagiye mu zindi nzego bameze izo mpapuro z'urukiko nzimushikirije arazinyaka aravuga ngo nzajye kumuregaho nshaka ngo nta kintu bazamutwara ngiye kureba uwakira ibibazo by'abaturage ku murenge nawe ntiyagira icyo abikoraho baje kuzamamagara bigeze abo mu rukiko barambwira ko ngo nzane nimero z'indangamuntu nzane nimero z'indangamuntu ngo banyemurire ibibazo mbajije ku rukiko barambwira ngo ntago aribo bamamagaye nyuma yo kunterinda nta kintu na kimwe yigeze amfasha
narabimubwiye ndabimuganizaho nyine arabyanga yanga kugira ikintu yabikora mutaye twari korote yamuye mu ishuri wariga aranyandaga ubwo yegeraga aka kagari ka Kansirege katuyemo uyu Ishimwe Jean Claude fasha gukemura ibibazo ngo akigera kuri aka kagari umunyamabanga nshingwabikorwa w'aka kagari ngo yahise amwaka urupapuro yari kuzaburaniraho ngo ibi bipapuro byose ahita bibika kugeza ubu ngubu uyu mubyeyi ngo yabiburiye irengero ari kwibaza uburyo ki azajya kuburana muri uku kwezi kwa kabiri nta bipapuro afite bimwemerera kuba yaburana ngo bikamuyobera ibyo asaba ko ubuyobozi bwisumbuye bwa fasha ngo ibizima poroze zibitse mu kagari ka Kansirege bakaba bazimuha kugira ngo abashe kuba yaburana ndetse bakaba banasaba uyu mugabo we Ishimwe Jean Claude kuba yaza akaba yakwita kubana ndifuza ko bana bara kw'ikibazo cyanje executive nsa nkaho ndatari kuburana n'umugabo nsa nkaho ndi kuburana na executive ndifuza rero ko baza bakana bara abana ntago biga nta bushobozi mfite banza yuko yamenya abana bakabereka naho yabashyira akabishyira n'amashuri na mituweli ku murongo wa telefone uyu Ishimwe Jean Claude uvugwa ko yataye uyu mubyeyi we abihakana muri ubu buryo ndetse akanahakana ko atigeze abana n'uyu mudamu aho nabaga nabanaga njyewe nawe na mama we na musaza mu nzu imwe nawe ubyumve niba kubana n'umuntu ubana na nyina na musaza we niba ari na bishwe bose uva hari niba bishwe niba na ki umuroma mubana cyangwa uba warajye kubasura bisanzwe arabisha arabisha cyane arabisha cyane impamvu nimubwiye gutyo mubwiye ayo ayo makuru ngo hayo iyo ngayo mama nayo ngayo aragufasha mu bindi bikurikiraho nyine BTN TV yagerageje guhamagara umunyamabanga nshingwabikorwa w'aka kagari ka Kansirege tumuhamagaye dusanga nomero ye ntayiriho tugerageza kuvugisha umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Gikondo ngo agira ngo bamufashe nabo nibagira icyo bamufasha nabwo nibyadukundira gusa ubwo inzego bireba zizagira icyo zidutangariza iyi nkuru tukaba tuzayigarukaho mu makuru yacu ataha Kuri ubu uyu mubyeyi mu gahinda kenshi avuga ko imibereho ye ibayeho nabi ngo cyane ko yanazunguzaga inyanya ariko kubera ikibazo cy'ubushobozi buke ngo yaje kubireka ngo n'inzu y'ibihumbi icumi abamo kugeza izi saha atakibasha kuyiyishyurira ariho asaba inzego bwite za leta kuba zamufasha zikaba zakwinjira muri iki kibazo kugira ngo we n'abana be babe bava muri ibi bibazo barimo Njye ndi Jeremy Iradukunda iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali Uwimana Rufonsine ngo yaje kurwara akaguru afite imyaka 16 ariko agiye kwa muganga ngo basanga ni igufwa ryo mu itako ryaje kubora bamuha transfer imujyana CHK biranga bamwohereza Faisal ariko ngo agezeyo asanga uburwayi afite mituweli ntago ibivura ngo yandikira inzego zose nizagira icyo zimufasha kugeza ubu ngubu akaba abona ubuzima bwe ngo buri mu kaga ariho ahera atabaza anasobanura ikibazo yaje guhura nacyo ikibazo cy'akaguru kamfashe mfite nk'imyaka 16 ubwo rero mva naje gutangira kwivuza nyine ndakomeza ndivuza ngeze aho banca amafaranga menshi niko nangiye kwandikira abayobozi mbanza muri RSSB akana ko nta ngingo y'imari bafite ndongera nandika muri minisante ivuga ko uburwayi bwanjye butishingiwe na mituweli militari ya gisirikare n'abirabandikira nabwo barahakana muri RSSB ubwo ndakomeza ndayikurikirana ndivuza nkageza nkarambirwa nkananirwa ejo bundi nibwo nongeye guhaguruka ndongera ndivuza nangirira centre de sante yo kwa Nyiranuma ndakomeza ba matrasiferi y'ibitaro bya Nyarugenge mageze bancishije mu cyuma basanga igufa ryanjye byarangiritse bikomeye cyane igufa ryo mu kimbero cyo muri basi barambwira ati rero nugomeza gutinda dore rigiye gusatira n'iry'ikibero ugahita uhomba urugingo rumwe uyu muturage akomeza yifuza ko hagize ufite umutima ufasha ngo yamufasha akareba ko yatabara ubuzima bwe
babashe kugira icyo bamfasha cyangwa nuwabyumva agira icyo akora ku buzima bwanjye kuko bugiye kwangirika baranciye miliyoni 3 n'ibihumbi 700 tweri igihe cyarageze nyine ndagenda bama icyiciro cya mbere bambwiye ati icyiciro cya mbere bazagukurikirana na wivuze ndakomeza ndivuza ariko biranga bambwira ko uburwayi bwanjye butishingiwe na mituweli ko ntacyo byakora kwishyura 100% bambwira ko uburwayi bwanjye bukeneye ngakuma gaturuka muri Amerika kagura amafaranga menshi muri za miliyoni zingahe ndavuga ati sunza bigenza gute bwo kuza kubareba kugira ngo munkorere ubuvugizi imero yanjye ya telefone ni 0 7 5 8 6 9 6 6 19 nkuko BTN TV urupapuro ifitiye kopi rugaragaza ko uyu muturage bamuciye miliyoni zirenga 3 cyane ko hari nakuma ngo bamubwiye ko kagomba guturuka muri Amerika kandi gahenze ngo nyuma yo kumupima bagasanga iri gufwa riri kotehotera andi magufwa nayo ngo ashobora kwangirika akabona ko aya mafaranga bamuciye atapfa kuyabona niho uyu muturage ahera atabaza Ngendi Jeremy Iradukunda iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali